turabasuhuje inshuti mudukurikiye, turabashimira kandi ko mukomeje kubana muri benshi ndetse mukatugezaho n'ibitekerezo kugira ngo ibyo tubategurira bibagereho binoze. Turabifuriza rero yuko n'ikiganiro cy'uyu munsi kitabacika, kuko muri iyi minsi aho abantu banyuranye bazirikana kandi bazahimbaza umunsi mukuru w'itariki 25 z'ukwa karindwi, kuko niwo munsi Kizito Mihigo yavukiyeho. Abo rero ni abashimye uko yitwaye mu buzima bwe, ni abashimye indangagaciro ze, ni abashimye indirimbo nziza zirimo n'inyigisho ziboneye. Abo bose iyo tariki ntabwo izagenderaho. Uyu munsi rero tukaba twabatumiriye umwe mu bakunda Kizito Mihigo. Nanze kuvuga ngo mu bamukundaga kuko bikomeza. Uwo rero nta wundi ni Padiri Jean Bosco Nsengimana. Turagusuhuje Padiri. Muraho murakomeye? Muraho neza, murakomeye bwana Murindahabi Jean Claude. Mugira amahoro kandi muhorane inuma ya mahoro ivuka yavutse Kibeho. Ya, urakoze rwose. Natwe turakwifuriza amahoro nta kiyaruta. Twakunze kumva abaturanyi bacu b'i Burundi aribo iyo basuhuzanya batibagirwa kwifurizanya amahoro, ariko ngira ngo uwo ari we wese aho ariho hose, ngira ngo ni ikintu cyiza cyo kwifurizanya. Urakoze. Turizera ko muri Argentine mukomeye, mumeze neza, ni hakurya y'inyanja, ariko Imana ishimwe ko n'ubu dushobora kuvugana turebana aka kanya. Mumeze neza rero? Muri mu bushyuhe, muri mu bukonje, bite hakurya? Murakoze Jean Claude, rwose nibyo, muri Argentine turaho. Ubu turi mu bukonje kuko ku mpera z'isi z'amajyepfo, twebwe iyo mu majyaruguru bari mu bushyuhe, twe tuba turi mu bukonje. Numva mu gitondo nitegereza amenye twari dufite dogere 3-4 z'ubukonje. Niyo mpamvu ubona ubu ndimo ndota, ntabwo ni nka za mbwa zimusha, ariko ndi hafi y'umuriro ndimo ndota. Padiri, urakoze cyane. Mukomeye? Ya, natwe turaho. Nk'uko wabisobanuraga rero, ini Burayi bwo kubera ko nyine ari mu gice cya ruguru, umuntu akurikije umubumbe w'isi, ubuho ni igihe mbese cyiza, aho ibipimo binogeye umubiri w'umuntu. Mbese dusa nk'aho twimereye muri cya kirere cyiza cyo muri Afurika, nko mu Rwanda hahora ikirere cyiza. Ubukonje twe twabaye tuvuyemo, tuzabusubiramo nko mu mezi nk'atatu ari imbere. Padi, tugushimire cyane rero yuko rwose uyu munsi wemeye ubutumire bwacu kugira ngo uze tuganire, kuko uri mu bantu bazi neza Kizito Mihigo. Sinzi niba mwarahujwe n'uko mwese mwubaha mukemera Imana, mukaba muri abantu basenga cyane, muyoborwa n'ijambo ryayo, iyobokamana murishyize imbere, ariko Kizito Mihigo rwose uramuzi pe. Ahubwo reka bariho duhera, nicyo cyabahuje, n'iyobokamana, ni ukwemera. Murakoze kuri iki kibazo cyiza mumbajije bwana Jean Claude Murindahabi. Kizito Mihigo ntabwo twahujwe gusa n'iyobokamana. Icyambere gikomeye, twahujwe n'izina Mihigo, kuko izina ryanjye ubundi mbere y'uko mama rihindura ngo agire Nsengimana, sogokuru yari yanyise Mihigo, Yohani Bosco Mihigo. Ako kari akantu nako gato twakundaga kuganiraho, tukitwa ngo ni bene Mihigo. Kizito Mihigo namumenye akiri umwana muto, nanjye ndi umupadiri mushyashya. Duhuzwa nuko yakundaga, hari ibintu byinshi yakundaga nanjye nkabikunda. Kizito Mihigo yakundaga ibiganiro, ndavuga ibiganiro k'ibiganiro bishobora gukemura impaka. Ko Kizito iyo mwajyaga impaka akumva ntimwumvikana, ntabwo yakurekuraga mudashatse umwanzuro. Ako kantu nakamubonyeho akiri muto cyane rwose. Ndibuka bajya kuririmba i Nyakibanda n'abameromani be, ko hari impaka twagiye ku ndirimbo yari afite, ariko twarangije twongeye kwiyunga, nta kibazo gihari. Ubwo mboneyeho no gusuhuza abana b'abaseminari bajyaga babana n'abameromani, niba hari ukiriho,
nk'abitwa ba Abeli bajyaga badusura cyane mu Sacré Cœur i Butare kugira ngo niba hari abakiriho nibumva iki kiganiro bazamenye ko nabasuhuje kandi bazirikana. Kizito Mihigo njye mwita umunyabigwi kuko ari kuva akiri umwana yagiraga amakosa nk'ay'abandi bana akagira kurangara nk'iby'abandi bana bagira, ariko hari ijambo nibuka ko yari kundaga cyane rya padiri ryari rya padiri w'umunyamuziki nawe naruhukire mu mahoro yapfuye muri jenoside. Yari umupadiri mwiza cyane kandi akaba n'umupadiri abantu bakundaga w'i Butare. Yaririmbaga mu Kilatini, yakundaga kujya kuririmba mu Kilatini. We ubwo muzehe ubwo naringiye kwibagirwa amazina ye, ariko ubwo ntibyakundira ndabyibuka. Uwo mupadiri yakundaga kuvuga ngo ntuzarangare, ntuzarangaze, ntuzarangazwe. Ayo magambo nanjye nkunda kuyabwira abana, njya nkunda no kuyandika ku rubuga rwanjye ngo ntiturangara, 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 ntiturangaza, ntiturangazwa. Ubwo rero ibyo Kizito yigeze kugera n'utwo two kurangara, ugasanga babimubwira ati murarangara, urarangarira mu muziki, urarangarira muri karate. Ibyo ndabyibuka, ntabwo ari ibyo ndi kuvuga uyu munsi. Hari utundi tuntu nagira muvugaho Kizito wavuga uti ntabwo ari umunyabigwi gusa. Kizito ahubwo buriya yari n'icyitegererezo, kuko nko muri ya ndirimbo arimo ngo umugabo nyamugabo ni ugira ngo ngire ikosa akemera kwikosora, aririmba Yubile y'imyaka 2000 ya Kiliziya. Buriya ushobora kumushyiraho ukabona ko ari Kizito uri kwivuga ubwe. Kizito Mihigo ntabwo muvuga ko ari umunyabigwi, ahubwo ni n'intangarugero. Ari mu buroko, ndibuka ko nagiye kumusura mu buroko, hari ibyo twavuganye, ntabwo ari amabanga amwe namwe wenda tuzavuga tugeze igihe cyo gusaba urwa rubanza rwo gushyirwa mu batagatifu, kuko ni urubanza rukomeye. Njya numva bavuga ngo ni umutagatifu, nanjye ndabyemera ko ari umutagatifu, ariko kugira ngo Kiliziya ibyemere binyura mu manza. Ibyo rero ndabizi kuko twaganiraga, ndi umupadiri icyo gihe, naramusuraga muri gereza aho yari afungiwe, kuko yaje no gufungurwa n'umuntu w'inshuti yanjye nawe nsuhuza cyane, bazabyumva baramuzi, ntabwo mutsinda, ni Mudenderi Silveri wafungiwe ONG twihimbiye nawe dufashe kuyimba. Tumaze kuyimba ibonye amafaranga, abashakaga kugira ngo bayarye bamuta mu buroko. Mpangana nabo turi mu Rwanda, uwo muryango musigiye umwe mu banyamuryango barawumwambura, ariko ubu ngubu nibwo batangiye kumbwira ngo umuryango unasize muri amafaranga, kandi n'abasigiye za miliyoni na za miliyoni. Bon, ibyo ni amateka ari ku ruhande. Kizito rero naramusura agafunganye na Mudenderi Silveri, ku buryo hari byinshi tuziranyeho, byinshi. Mvuze Kizito bwakira bugake. Ubwo rero Kizito twahujwe gusa n'iyobokamana, twahujwe n'ubumuntu, duhuzwa nuko hari byinshi je nawe twari dusangiye kandi twemeranyagaho, cyane cyane nko gukunda ukuri no kwanga ikinyoma. Buriya Kizito yakunda ukuri cyane, kandi umuntu ukunda ukuri igihe cyose azira ukuri, arakuzira. Ariko tuvuga nka Yezu Kizito ngo Kizito nzira. Sinzi niba hari ikindi kibazo, ariko murakoze. Urakoze cyane Padiri Jean Bosco Nsengimana. Ugize neza no ubwo tukiri mu ntangiriro y'ikiganiro kuba wakomoje ku muryango w'abihaye Imana urimo Missionnaire des Sacré Cœur de Jésus et Marie, n'aba missionnaire w'umutima mutagatifu wa Yezu na Maria. Nkuko nabivugaga nyine uri muri Argentine, ni muri Amerika y'Epfo. Tuzagira igihe cyo kugira ngo tutuganire, kuko nawe ubuzima bwawe hari icyo wabusangizaho abandi. Njye bwa mbere numva yuko uvuga uti ndi muri Argentine, numvise yego abanyarwanda ntaho batari, ariko numvise bibaye nk'ibintangaje. Ntabwo nari nzi yuko muri kiriya gice hariyo abanyarwanda, by'umwihariko umupadiri waba yaragiyeyo mu ivugabutumwa. Icyakora icyo nzi ni uko ari igihugu koko Kiliziya Gatolika ishinzemo imizi. None usobanuye ibintu byose byagiye biguhuza na Kizito,
icyo nagira ngo nkubazeho cyane ni ikijyanye n'iby'iyobokamana. Ni ibintu nabyo mwaganiragaho mwungurana, akubaza, akubwira uko yemera, akubaza nk'umuntu ubihugukiyemo. Tutubwira abadukurikiye yuko wanize kugeza ku rwego rw'ikirenga ku bijyanye n'amahame ya kiliziya. Sinzi wenda ukuntu umuntu yabyita, kuba ufite doctora mu bintu bya dogme de l'Eglise catholique, ni wowe wenda ufite uko wabisobanura, ariko ni uko usobanukiwe urufatiro ibyo kiliziya gatolika iheraho mu kwemera kwayo. Ngira ngo nahagana yaboneragaho umwanya, biri mu byakubazaga, biri mu byo mwaganiragaho, cyane cyane ko nyine wumva ari nabyo waminujemo kugeza ku rwego rw'ikirenga. Murakoze ku kibazo cyiza. Nanone murafite ibibazo byiza rwose muba mwabiteguye, birumvikana ko wafashe umwanya wo kubitekerezaho, niba unanabisengera ni byiza cyane. Kizito Mihigo twaganiraga kuri ndi umuntu, kuko iriya ndi umuntu ni ikintu nemera cyane, nabo mu Rwanda barabizi, kandi nemera ko umuntu nyamuntu w'umunyarwanda arangwa no kugira umutima. Abo twabanye mu bacukumbuzi b'ireme ry'umuco n'amateka nabo nsuhuza cyane, n'ubwo ngubu ku rubuga tutagira aho duhurira cyane, kuko muri iyi minsi nabonye bararunkuyeho. Nibagira amahoro, bamenye ko ntabwo ubushakashatsi naburetse ndacyabukomeza. Kizito twaganiraga kuri ndi umuntu. Buriya Kizito yari umuntu navuze ngo ufite intege nke nk'iz'abandi bantu. Ntabwo namuzamuye cyane ngo mushyire kuri piedestal y'ubukirisitu, y'ubutagatifu, y'ubumarayika, oya. Yari umuntu ubaho nk'umuntu. Ibyo nibyo Papa Francisco yanditse muri kiriya gitabo cye yise Exultate Gaudete et Exultate, ni ukuba ibarwa ubutagatifu. Umutagatifu ntabwo ari wa wundi wirirwa ari imbere y'isakaramenu. Umutagatifu ntabwo ari wa wundi wirirwa yifungiranye. Umutagatifu ahubwo ni wa wundi wambaye jean, wazindutse kare aje gukorera urugo rwe ngo rubeho. Abo batagatifu ngo bo ku muryango ku ruhande w'urugi rwawe, les saints de la porte d'à côté, abo nibo Kizito namubaramo ngewe mbere na mbere. Noneho Kizito ngo twaganiraga byose, twaganiraga ku bukirisitu bwunganira iyo ndi umuntu na ndi umunyarwanda. Donc icyo kibazo mbajije naho cyerekeza kuri Kizito. Buriya Kizito yaririmbye ngo ndi umuntu ndi umunyarwanda ikibanzirizwa na ndi umuntu. Ubwo bukristo nibwo bwunganiye ubunyarwanda. Ayo ni amagambo ya Kizito, ntabwo ari amagambo yanjye, ariko n'uyashyize no muri teolojiya, mu myumvire ndemya abantu cyangwa se mu myumvire y'imyemerere, wasanga ko afite indi myumvire ahubwo irenze. Nigeze kumva ejo mubivugana na mediatrice amugereranya n'abapadiri. Ntabwo njye nkunda kugereranya abantu, ariko njye navuga ngo Kizito yari afite indi myumvire y'iyobokamana. Nkeka ko abizi iyobokamana rya kera badashobora kumwumva neza, ariko abari kwiga iyobokamana ry'ubu ngubu rijyanye n'imyumvire ya teolojiya cyangwa se y'iyobokamana rishingiye kuri Vatikani ya kabiri bamwumva neza. Kizito abonaga ko yumvise Vatikani ya kabiri ntawayimwigisha, ni umwimerere, kuko mu Rwanda nta ibyo bigisha. Mu Rwanda twigisha teolojiya ishaje, twigisha iyobokamana rya Concile ya Trente, kuko rwose nta muntu njya iyo bari kwigisha n'abapadiri bagenzi banjye cyangwa nanjye ndi kwigisha rimwe na rimwe njya nibaza, ariko ntabwo ndi kwigisha ibyo muri Trente, mo ndigisha ibyo muri Concile Vatican II, cyangwa ndacyari inyuma. Ubwo ntegereje kuzareba muri sinode iteganwa icyo kizava mu Rwanda uko kizaba kimeze. Kizito rero twaganiraga iyobokamana. Kizito namuhaye penetensiya noneho kugira ngo mubwire ibyo ni amabanga y'umutima, ntabwo twayavuga aha ngaha. Kizito twaganiriye byinshi, twaganiriye byinshi, imishinga ye, gahunda ze, hari byinshi nari muziho. Bishatse kuvuga rero ngo Kizito w'umuntu afite indangagaciro yiriya twita iy'ukuri. Noneho Kizito w'umukirisitu akagira indangagaciro y'imbabazi. Kizito niwe washoboye kumva ririya jambo Papa Francisco yagaruye muri urwo rubuga rw'ibitekerezo ubu ngubu abantu batekerezaho, ko ukuri kutagira imbabazi ntabwo kuba ari ukuri, kuba kwabaye ubugira nabi.
noneho imbabazi zitagira ukuri ntabwo ziba ari imbabazi ahubwo ziba ari ubugoryi niko nabigira mu kinyarwanda une justice sans miséricorde c'est l'injustice la miséricorde sans la justice n'est qu'un fidéisme aveugle et stupide donc ibyo kitari byumvise rwose Kizito twaganira rero nguwo yari umuntu akaba umunyarwanda akaba umukirisitu ibyo bice uko ari bitatu rwose ntitwabona n'umwanya ndumva ndarimo ndategura hari inyandiko ndi gutegura kuri Kizito ntabwo nkeka ko izasohoka ubu ngubu muri iyi yubile ye y'imyaka 40 ariko ntabwo tuzagera kuri wa munsi duhurira i Buruseli ntarayitangaza izaba yararangiye kandi tuzayitangaza kwerekana uwo Kizito wo mu bice bitatu Kizito umuntu Kizito umunyarwanda Kizito umukirisitu noneho akaza igice cya nyuma Kizito uwahowe Imana iriya ndirimbo ya Byumvuhore yaririmbye neza ubwo ni ibice bine urabyumva ko ntabwo ari umurimo woroshye ariko ni umurimo twazakoraho ubushakashatsi kandi namwe muzamfasha n'abandi bamuzi ndabitangaje bazajye bamfasha email nayibaha nimwaza kubishaka abashaka kunyereza ibitekerezo kuri ibyo bice bitatu igihe cyiza igihe cyagenwe igihe uzabona bikwiye rwose ibyo bice twazabigarukaho kugira ngo ubwo wafashe umwanya wo kubisesengura ukaba wazabisangiza abandi rwose tuzongera dufate umwanya hari ikintu rero gikomeye ngira ngo udufashe kumva kurushaho cyuko Kizito yari umukristu wemera Imana uyubaha ugerageza kuyigororokera ugerageza kugendera ku ijambo ryayo none mu by'ukuri uwo mukristu agomba agira uko yitwara bitewe n'ahari n'ibikenewe n'uko abantu babayeho n'ibibazo bafite n'uko byakemurwa ngira ngo niba umuntu ari muri Argentine nk'aho ngaho uri igikenewe n'abo babana nk'umukristu hari aho bitandukaniye noneho n'umukristu uri mu Rwanda n'ababanye nabo n'ibikenewe kugira ngo abantu bubaka igihugu abantu bubaka ubumuntu abantu babane neza ngira ngo icyo nicyo wadusobanuraga mu kanya ko Kizito yari yaracyumvise ko umukristu noneho uri imbere y'abanyarwanda uri mu banyarwanda ubanye naho icyo ashobora kubunganiraho mu kubana neza yego gishingira ku ijambo ry'Imana ariko kikanareba ukuri imibereho ibibazo uko biri n'ibisubizo uko byagerwaho nicyo ngicyo washakaga gushimangira ko Kizito icyo ngicyo yacyumvise ijambo ry'Imana ko atari icyuka ahubwo ko ijambo ry'Imana ritumurikira mu kumurikira umuntu rikamumurikira bitewe nyine n'aho urumuri rukaza rujyanye n'aho aherereye n'aba ashobora kurufatira kugira ngo rubamurikire nicyo cyo bashaka kuvuga ko Kizito ntiyigeze yirengagiza ibibazo by'abanyarwanda ibyo bakora inzira banyuramo kugira ngo babyivanemo nicyo ngicyo washakaga gushimangira nkurikije uko wabisobanuraga ko atari ukugendera ku kiragano cya kera gusa ngo abantu bagume mu cyo ahubwo ko ari ugushingira aho abantu bari bakeneye iki bamurikiwe n'iryo jambo ry'Imana murakoze cyane rwose mubisobanuye neza kandi ndakeka ko mubisobanuye ahubwo mubihuza na teologiya igezweho ubundi muri teologiya igezweho cyangwa se uko abantu babyumva ntago ari ugusubiramo ngo numvise bavuga ngo dawe uri mu ijuru ngo cyangwa se ngo Petero ngo Yesu yaramaje ngo ati ndinde noneho arasubiza ngo ati uri Kristo umwana w'Imana ngo tuvuge ngo ubwo birarangiye buri wese agomba gutanga igisubizo cye ahereye aho yicaye ahereye aho ahagaze ahereye ubuzima arimo ibyo nibyo Kizito yashoboye gukora Kizito yari yarumvise iri jambo muzarisanga no mu gitabo cye ku bundi buryo que tout texte en dehors du contexte c'est un prétexte nuko ngo iyo ushatse kuvuga ibintu amagambo yaba ijambo ry'Imana yaba Bibiliya ukabikura mu buzima bwa buri munsi biba ari urwitwazo no kugira ngo bibe byo guhenda abantu guhenda abana bwa bundi Marx yavugaga ngo ni opium du peuple ni ikiyobyabwenge Kizito rero ibyo ngibyo yagiye abirenga
abirenga ku buryo bwa kimeza nk'uko nakubwiye, kuko Kizito yarerewe mu Rwanda, yarerewe mu seminari no ya Karubanda, arererwa muri Saint Andre. Donc urumva ko amashereka yanyoye na ya teologiya yo mu byigishwa mu Rwanda, kandi byigishwa mu Rwanda twese turabizi, ntabwo turi buje kubivugira hano byose, ariko ntabwo ndi kugaya ibyo abandi bize cyangwa bigishijwe, ariko ndashaka kuvuga ko uburyo abanyarwanda babona ibintu, ushaka kubyumva neza yazareba ya filime yanyuze kuri Netflix ivuga ngo Les Deux Papes. Hari abapapa babiri, uwabireba neza abona ubukristo bwa Kizito n'ubwa Francisco, yanamuririmba indirimbo nziza, kandi Papa Francisco iyo ndirimbo yamugezeho n'abarayizi ko Kizito yayihimbye, yashoboye kumugeraho tunyunyuje kuko mu nzira twagomba kubinyuzamo. Ni ukuvuga ngo Kizito yabagaho mu buzima busanzwe butari ubuzima bw'ibikabyo. Kizito yarasengaga. Kizito uzabona ko afite amafoto menshi, nabonye ku muryango remezo bashyizeho ifoto yasuye Kabuga. Kizito yasuraga abarwayi, hari amafoto menshi ari gusura abarwayi. Kizito yagiraga imyiherero buriya, yagiraga de retraite de recollection yazijyagamo. Kizito ntiyaburaga ikibeho. Kizito yabaga ari yagendanaga n'abantu bagiye kwibuka muri jenoside. Kizito yageze n'ubwo agendana n'abanyapolitike. Icyo gice nicyo navugaga cya Kizito w'umuntu tugomba kucyumva neza, twe tukacyumva ku buryo butari n'amarangamutima, dukuyemo amarangamutima. Yageze rwose n'ubwo aririmba ngo wantarewe wampaye agaciro, kandi iyo ntare niyo yamumize. Ariko Padiri utarakomeza, ahubwo ku byo wari wakomojeho uri no kudusobanurira bijyanye no kumenya kubaho mu bihe byawe, kuko niba uri umukristo ntabwo washaka kubaho nk'uko abakristo bo mu gisekuru cya 15 cyangwa cya 10 uko bari babayeho, n'icyo basabwaga n'icyo bashoboraga kumarira abandi bishobora kuba bitandukanye n'igikenewe uyu munsi ahantu aha n'aha. Noneho byagera mu Rwanda bikaba ibindi bindi, ariko hari aho bigenda bihurira, kuko hari n'igihe turabisoma muri Bibiliya, hari n'igihe intumwa za Yezu zabaye nk'aho zitangajwe n'uko Yezu yegera ab'intumwa zabonaga nk'abanyabyaha. Uko yabasubije turabizi, n'uko yababwiye ati none se si abarwayi bakeneye muganga. Ubwo rero ibyo nabyo si ikimenyetso cy'uko ahubwo yari yarumvise ko abo kwegera n'abo bose nyine ni abashobora kuba bari mu nzira nziza n'abari mu nzira zidafututse. Icyo ngicyo si ukuvuga ko nacyo yari yaracyumvise, se siko bikwiye kumvikana aho ngaho. Ahubwo none navuga ko Kizito yari azi, navuga ngo yari afite umutima ufunguye cyane, yari afite umutima ufunguye udaheza abantu. Handi kandi nahereye nkubwira ko Kizito yari azi ko mu biganiro mushobora kujya impaka, muri izo mpaka mukavanamo ikintu cyubaka, mukagira aho muhurira. Aho muhurira akaba ariho mupfundikira ibyo muri buganire. Nko mu biganiro yagiranye, nashishikariza n'abantu kuzabireba, ibiganiro yigeze kugirana na mugenzi we wundi baganiraga, uriya ni Nyamihirwa, niyo mugabo Nyamihirwa, bagiranaga ibiganiro. Ubona ko niyo mugabo yari yaragiye mu ruhande rw'abashaka guhakana Imana yazanywe n'abamisiyoneri, byumvikana rwose, ariko byumva. Ariko Kizito bakaba inshuti, aho rwose ntibuvuge ngo ntitwemera kimwe, ntituri buvuge rumwe, turashwanye. Kizito ronyekara aho ngaho yanageze, ageze mu Burayi. Ageze mu Burayi, iyi experience ye mu gitabo cy'abantu bazayisoma, ariko nge twanayiganiriyeho. Yatangajwe no kubona abanyarwanda bari mu Burayi, muhuriye mu Bufaransa, muhuriye mu Bubiligi, muhuriye muri Argentine nk'uko wabivugaga, wigeze kubikomozaho. Ntabwo turi bake cyane, kuko abamisiyoneri Sacré-Cœur niho bakora teologiya hano muri Argentine. Ubu dufite abanyeshuri benshi biga muri Université Catholique. No mugahurira hano, mugatangira kuryana ku tuntu mwavanye mu Rwanda, bya bisigisigi ngo by'ubuhutu, ngo by'ubututsi, ngo by'ubunyanduga, ngo by'ubukiga, by'amajyaruguru, by'amajyepfo. Utwo tuntu tw'amacakubiri Kizito yari yaraturenze. Niyo mpamvu
yageze ubwo ashwana nyine n'abantu bifitemo ingengabitekerezo y'amacakubiri. Iyo abayifite bose, ab'umuhutu, ab'umututsi, njya mbwira abantu bose, ibyo nabivuze kuva na kera na Kizito tutaramenyana, n'abandi barabizi ko ibyo nabyandikagaho cyane. Burya umuntu ufite amacakubiri akomeza amacakubiri ye kuzageza ubwo azamugeramo agakubita tome ya nyuma bigaturika, bigashwanyuka, bikamushwanyukana, amacakubiri ntukamera. Kizito rero yari abo bantu bose yagerageza kubana nabo. Kizito rero yararenze imipaka, ntabwo yageraga imipaka. Niyo mpamvu mvuga ngo ni intwari irenga imipaka. Naho ngaho rwose ako ngako urakoze cyane kungarura mu murongo. Menya nari ntangiye kuzambikirwa ndagiye mu bindi byinshi, ariko oya wari uri kudusobanurira, nuko wari uri kudusobanurira rwose, wari mu murongo w'ibyo turiho. Nuko natekerezaga ko wowe uramuzi cyane rwose, mwamaranye igihe muganira, kandi akwizera nawe umwizera, ku buryo ingingo nk'iyo ngiyo iyo tuyigezeho ushobora kwisobanura neza nk'umuntu umuzi neza. Itariki ya 25 rero Nyakanga, 25 Nyakanga ni itariki ngaruka mwaka kuri Kizito Mihigo, wavutse muri 1981. Ubu yari kuba yujuje imyaka 40, yatabarutse umwaka ushize mu kwezi kwa kabiri. Ni ukuvuga ko yari atarageza kuri iyo myaka 39, yari akiri muri za 38 n'amezi, ariko ibikorwa yakoze ni indashyikirwa. Icyo ngicyo abantu bamuzi neza bagihurizaho. Ni nayo mpamvu bidatangaje yuko nubwo yatabarutse atakiri kuri iyi si bw'umubiri, ariko iyi tariki nawe uri mu bantu babona ko idakwiye guhita gutya gusa abantu batagarutse kuri Kizito Mihigo, ku buzima bwe, ku ndangagaciro n'ibyiza n'ubutumwa bwiza yatanze mu bihangano bye no mu bindi bikorwa. Padiri Jean Bosco Nsengimana. Rwose murakoze. Kuri ya tariki ya 25 Nyakanga ni itariki idasanzwe kuri ngewe no kuri Kizito no kuba mukunda. Ntabwo ari ukwibuka gusa ko Kizito yavutse, kuko uwuvutse wese, nk'uko hari umufilozofe wabivuze neza, Heidegger, uwuvutse wese aba ashaje ku buryo yapfa. Ntabwo tuzibuka ko Kizito yavutse, ahubwo tuzibuka ko Kizito agikomeza kubaho. Hari ba Kizito bari kuvuka, bakomeje kuvuka kandi akomeje kubigaragaza. Noneho kuvuga iriya tariki wabivuze neza mu magambo make, sindi bace kuyasubiramo ko yavuze. Kizito ntabwo yapfuye. Urukundo ntirupfa, ruhoraho iteka. Pawulo Mutagatifu nivuga ngo ibintu byose bizashira, hasigare urukundo rwo ruzahoraho. Kizito rero urukundo tumukunda, urukundo mukunda ntabwo rwapfuye. Nzi neza ko arirwo ruzongera rukanaduhuza nyuma y'ubu buzima buzima, aho tuzahurira mu buzima buzima buzira kuzima. Ako ngako twakunda kuya tukaganira igihe kinini, tugakesha abavandimwe n'inshuti bajyaga bakatubwira. Kizito rero ubutwari bwe ntabwo bwapfuye, buracyakomeza. Ahubwo njye navuga ngo ntabwo tuzibuka gusa ko yavutse, twari dukwiye no kwibuka ko iriya nyenyeri yarasiye ikibeho mu gihe Bikira Mariya yabonekeraga ikibeho muri 81. Bwo habayeho n'amahirwe yo kuba uwabonekewe wa mbere ari umwana w'umukobwa nawe wo mu muryango, mu baturanyi, mu nshuti, mu bavandimwe, muri famiye, mu Mureke Alfonsina. Ubwo nabyo umva ari ibintu byinshi mu mutima wanjye biba birwaniramo iyo mvuze Kizito na Kibeho, cyangwa se bibyiniramo, sinavuga niba birwaniramo cyangwa bibyina. Noye Kizito rero uravuze uti ku itariki ya 25 nge nzafatanya n'abantu bose kwibuka. Nagombaga kuba ndi Iriziye, nije nagombaga gutanga uriya mwiherero uzaberayo, ariko kubera ko Argentina ngo ari igihugu kiri muri le pays zone rouge, abafaransa bambwiye ko batama biza ubu ngubu, ubwo igihe bazayimpera bizashoboka. Ariko ndashimira umupadiri ntari buvugira hano kuko atabimbwiye ngo muvuge, wemeye rwose n'umutima we wose kazagenda umwiherera akawutanga, kandi bakazaganira ku ngingo nziza ya
bakareba muri bibiliya ndi umuntu ikivuga ese Kizito yavuga ngo ndi umuntu ndi umunyarwanda ukibanziriza u Rwanda ndi umuntu bishatse kuvuga iki ku mukristo bishatse kuvuga iki ku wemera Kizito rero kuri atariki nzafatanya nanone n'andi matsinda menshi hari itsinda rindi ry'abantu bibuka Kizito. Je ne crois pas que la version de ta mort soit une réalité. Mais ce que je sais est que tu es martyr de la vérité. Uende salama tutakusahau. Uruhuka mahoro ntituzakwibagirwa. Muvuga yuko ari ukwibuka cyangwa ni guhimbaza ko yavutse kuri iyo tariki hanyuma wenda no kwibuka bigakurikira wabisobanurira abantu ko kuri iyo tariki igikorwa ni iki? Iyo tuvuze kwibuka, iyo ndi kuvuga kwibuka bishobora kuba ndi kubivuga no mu zindi ndimi kugira ngo ubundi memoire iyo turi kuri altari turavuga ngo ni memorial no kwibuka, ariko kwibuka hari ukwibuka bivuga ngo uwo ndi kwibuka turi kumwe. Iyo tuvuga ngo iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera aho ngaho nabwo ni ukwibuka, nubura ni ukwibuka ntabwo no kuba abenshi na magambo rimwe na rimwe y'ikinyarwanda atandukanye. Iyo mvuze kwibuka ari iyo umuntu avuze ngo kwibuka njye ntabwo mvuga ngo ni memoire y'umuntu wagiye, oya ntabwo ari ukwibuka umuntu washize mu mwuka wapfuye, ahubwo ni ngo tuzamuhimbaza duhimbawe turi kumwe nawe. Genda cyumva ko Kizito ntabwo yarambonekera nk'uko abonekera abandi, ariko njye mbona yuko hari byinshi bigaruka mu bwenge bwanjye nkavuga nti ibi bintu ntabwo byapfuye kuza. Ibintu byapfuye ni ukuba hamwe, ni umunsi muzaba mwumva muri hamwe nawe, hakaba n'urwo ruhurirane yuko ari wo munsi n'itariki ngarukamwaka yavukiyeho. Tuzaba turi kumwe nawe nk'uko umuntu aba ari kumwe n'Imana buri munsi. Imana turagendana, ariko twagiye tugiye mu misa, tugiye gukora road amasengesho ya mu gitondo, tugiye gukora amasengesho ya saa sita ya nimugoroba. Ubwo nuko ngo none tuzaharira Kizito iriya minsi 3 tuvuye ngo tugiye kubana na Kizito, ariko ntabwo ari iminsi 3 gusa, kuko mu minsi 9 kuva ku itariki ya 16 tuzatangira ku rubuga rw'umuryango remezo Kizito Mihigo. Tuzatangira iyo minsi 9 tugendana nabwo, tuzaba tuzirikana kuri Zaburi ya 8, mwene muntu ni iki kugira ngo wirirwe umwibuka, mwene muntu ni iki. Donc turebo ndi umuntu wa Kizito na ndi umuntu twebwe, ese twaba abantu dute? Kuko kubura ubumuntu nicyo kintu cyatugize ibintu, kandi Kizito yari yarabivumbuye. Ahubwo rero ndavuga ngo twebwe tuzamuharira iyo minsi 9, noneho ku buryo bw'umwihariko, ku buryo navuga ngo bw'ikibatsi bushushe cyane. Kuri iyo 25 tubibemo, ariko tutafata n'imyanzuro yo kuvuga ngo ese igice kigiye gukurikiraho tuzakibaho dute, tugaragaza ko Kizito agikomeza kuba ari kumwe natwe. Nge abantu ndababwira byabo tuganira bose, yaba amatsinda ashingiye kuri Kizito, icyambere Kizito natahabwa ubutabera, nzemera yuko twese turi kumubeshya. Ntabwo twemeye yuko abantu nibakora ubutabera bakore, ntihakorwe iperereza tumenye byigenga, tumenye ngo Kizito yishwa ate. Nta kutuga ngo umuntu yaguye mu biganza bya leta ngo turimo turasenga. Ntabwo tuba turi gusenga ikigirwa, ntabwo ari Imana yabonekeye Musika amubwira ngo niba ari ukureba narebye induru y'abaturage y'abantu banjye, none namanutse kugira ngo mbatabare. Tubyumve dutyo rero muri Bibiliya. Nabo rero tuzaba turi kumwe na Kizito ku buryo bw'umwihariko, kandi tuzanasaba Imana ngo imukoreshe ibitangaza bikomeze bigaragare muri iyi si ko Kizito agikomeza. Kizito ntabwo yarangiye. Njya mbwira abantu ababirira ku rubuga rw'umuryango remezo, njya nkunda kubyandikaho, bahise banabyandika ku rubuga rw'umuryango remezo, mbibonye kuri telefone ko babyohereje, babimbwira ko iryo jambo nkunda kubabwira. Kizito aracyari kumwe natwe, Kizito aracyagendana natwe, kandi uko agendana natwe agenda dusobanurira ko abamwishe bagize ngo baramwikijije, ahubwo baramwiteje. Padre, hari ikintu wigeze gukomozaho kare uvuga ko, kandi n'abandi nkunze kumva ariko babisobanura bavuga bati
Kizito Mihigo ntiyari asanzwe kuko biragaragara ko hari ubutumwa yari afite yiyemeje gusohoza noneho ariko hari aho wavuze uti ariko ntihagire nk'umuntu utekereza ko yaba yari umumarayika abandi bava nk'uko umumarayika yava mu ijuru akaza kwitura ku isi ko yari yifitemo ubumuntu intege za muntu igitumye mbikomoza no kugira ngo nkubaze niba mu by'ukuri mu gihe abantu bagaruka ku kuvuka kwe ku kuba yararanzwe n'indangagaciro ndashyikirwa niba mu byo mwasangiza abantu mu nyigisho harimo ko burya buri wese ashobora kuba yakwibibamo imbuto nziza yerera abandi mu nzira nk'iyo Kizito yanyuzemo ko ibyo bishoboka ibyo biri mu bintu mushobora nko kuba mwagarukaho ku munsi nk'uyu uhimbazwa ku itariki 25 z'ukwa karindwi kuko ariwo inuma y'amahoro yavutseho birashoboka. Murakoze cyane ni ikibazo gikwiye gutekerezwaho kuko akenshi iyo dushaka kwerekana umuntu dushaka kwerekana ibyiza gusa tugashaka kwerekana uruhande rubengerana tukibagirwa ko hari urundi ruhande rwagombye no gusobanurwa tubye no kuri Yezu duhere kuri Yezu kugira ngo aruke kuri Kizito ku kibazo mbajije Yezu ari igihe tuya tuvuga ngo Yezu tukavuga ngo ugira umutima utuza woroshya Yezu w'intungane Yezu umwana w'Imana tukibagirwa yuko umuntu yamukubise urushyi ariko atari kunkubitiye ntabwo ateze undi musaya nkuko twatwate n'abagukubituje umuteye w'ino ari kunkubitiye yageze mu ngoro asangamo barahacururiza azinga umunyafu arakubita baterera hanze yageze ku giti cy'umutini afite inzara ashaka kurya abonye kitarimo ibyo kurya arakivuma kiruma ni ukuvuga ngo igihe cyose gushaka kwerekana ibyiza gusa bituma nta bantu buriya yakoresheje imvugo ijya kumera nk'igitutsi buriya niba hari ibintu abafarisayi barabwiye ngo yababwiye ko ari abo yise ingunzu ni bande ingunzu n'abafarisayi bise ingunzu bivuga ngo ni ukuvuga ngo rero na Kizito iyo bukamana dufite iyo rivuye muri rya rindi rihumirije tubona ko na bwa bumuntu bwacu na Jean Claude Murindahabi nanjye Jean Bosco n'undi uzatwumva dufite imbuto y'ubutagatifu muri twe nitwabona Kizito wuzuye atari Kizito twashatse gushyira hejuru ngo tumushyire kure tubona ko ari umwe muri twe kandi n'ibyo yakoze natwe twakomeza gukora tuganakora n'ibirenze mu byo yakoze urambaje rero uti Kizito w'umuntu umuzute cyangwa se nta tuntu mubona ari utuntu nka dutatu ngira ngo nkomozeho kandi nsabe n'abamuzi ko bamubabarira hari benshi bajya bavuga ngo Kizito yagiye mu bakadogo ibyo bagashaka kubimuciraho urubanza umuntu wari buze afite iriya myaka ye yara avuye mu Burundi akinjira mu Rwanda rwafashwe na FPR ntashake kwinjira muri bakadogo byaba atari n'umuntu ahubwo byaba atari n'umuntu kuko abantu bose n'ingabo zari zarahunze zagarutse zinjira mu ngabo za FPR nkanzwe umwana ugarutse agasanga se yarapfuye agasanga umuryango we barawurimbuye ako ngako nyega ko abantu bakavugaho aka kabiri nshaka kuvuga ariko mvuguruza ni ibintu byavuzwe Kizito igihe afungwa bavuga ngo Kizito yajyaga kurarana n'abagore b'abasirikare ngo Kizito ibyo bintu ntabwo ari ukuri ntabwo ari byo ni ibinyoma byahimbwe n'abamufunze icyo gihe harimo ababizi bo tubiziranyeho barabizi kuko noneho ndavuga ibintu bo mu Rwanda cyane cyane babihimbye naho babihimbye n'uburyo babihimbye bavuga ngo hari umugore w'umukapiteni Kizito yajyaga kurarana muri hoteli ibyo ni ikinyoma cyambaye ubusa ni ikinyoma gikwiye kuvuguruzwa hari akandi kantu bavuga ngo Kizito yashaka kwihorera senature nibyo bintu bisanzwe ubundi iyo umuntu akugiriye naba gukandagiye icya mbere ni ugusimbuka umukubita urushyi ariko kugira ngo ugire za mbaraga zo kuba umugabo nyamugabo ugira uti ngira ikosa
ugashaka kwikosora, aho niho Kizito Mihigo aduha urumuri rw'umuntu uzi ko ahari amakosa. Papa Francisco namuvuze igihe kinini cyane, kuko Francisco na Kizito nkeka ko twari dukwiye kuzareba Francisco na Kizito isano bafitanye muri iyi minsi, kuko kuva yaba papa Kizito ntabwo yahwemaga no kumuvuga no kuvuga utuntu twe no kumuvugaho. Papa Francisco ruvuga ngo ntabwo Imana ni nanuzanya ni indangagaciro yahisemo nk'umusenyeri, son thème nk'umusenyeri, avuga ngo irano garde ma misère. Imana ireba ubuntu bw'Imana bureba ubutindi bwacu. Ibyo nibyo Kizito yari azi neza, ko akareba ko Imana irebana ubugwaneza n'ubuntu ubutindi bwacu. Ibyo Kizito yari yarabibayemo, kandi ni n'urugero aduha. Abo rero hano noneho akanyuma nasorezaho kanakomeye, Kizito nge mubona ni muri cya gice cya 4 navugaga tuzabona kanya ko kuganiraho, ni uwahowe Imana. Uwahowe Imana niyo yaba ari umunyabyaha bingana iki, amaraso ye aramwuhagira, amaraso ye yagize aramwuhagira. Nuvuga ko Kizito uko byaba kose, ibyabaye mbere byose, kuba yarahowe Imana, ibyo tuzabyerekana kandi tuzabigeraho. Ni no mpamvu navuze ko ubutabera aribwo buzerekana ko Kizito yahowe Imana. Ibyo n'abazatinya kugira kubisaba bazaba ari uko tutashaka kugira ngo Kizito abe mu batagatifu ku buryo bwihuta. Naho ngaho urakoze cyane Padi. Wenda ubwo turi kugana ku musozo, kubera ko wakomoje ku kintu cy'ubutabera, kandi nzi ko ku bantu bemera koko by'ukuri, kugira ngo ni byiza ko hagira n'ikindi cyumvikana kijyana nabyo. Ntabwo bivuga kuvuga ko musaba ubutabera, ntabwo bivuga yuko mufitiye umutima mubi, mufitiye navuga ikintu cy'inzika cy'urwango uwo ari we wese. Ntabwo bivuga ko ibyo bintu by'ubutabera bijyana n'ibyo ngibyo bindi byo kuvuga ngo umuntu yaba afitiye inzika urwango uwo ari we wese. Nagira ngo aho ngaho ku bantu bemera, nzi ko mwemera, ugira icyo uhavugaho nabyo, wenda hari icyo byafashaho Padi. Murakoze cyane kuba mumpaye n'aka kanya mwari kugira ngo nsobanure. Iyo tuvuze ngo dukeneye ubutabera, ntabwo ari urwango dufitiye umuntu, kuko kubyitiranya ubutabera n'urwango byari ukwitiranya amagambo. Ubundi mu buzima bwa muntu, duhereye kuri buriya urugero rusanzwe kuri Mandela n'uburyo yubatse igihugu cye, yatangiriye ku kuri, nk'uko twabivuze, ku kuri n'imbabazi n'impuhwe. None tukavuga ukuri gukurikirana n'ubutabera no mu mibereho y'abantu. Ni ukuvuga ngo ikintu kikitwa mu izina ryacyo, umuntu akitwa mu izina rye, ikosa rikitwa ikosa. Noneho ryamara kwitwa ikosa, uwarikoze akabibwirwa ati wakoze ikosa, warakoze ikosa, dore aho wakoze ikosa, dore aho acumuye n'ahangaha, niba koko yararikoze. Noneho byamara kugera aho ngaho, aho ubukirisitu bugira imbaraga, ni ukugera ubwo noneho umuntu avuga ati wakoze ikosa kubera intege nke, buriya nta nubwo ari wowe, kuko umuntu ni mwiza mu buryo bwe busanzwe. Ni ukuvuga ngo ububi bugenda buzanwa n'utuntu tugenda duhura natwo mu mateka, hakabona kuza imbabazi. Imbabazi rero zize zirenzaho, umurenzaho ngo wera ibijumba, ntabwo ari udushaka kuvuga rwose. Nta nabi, ntabwo ari ukuvuga ngo ni urwango, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukwihorera, oya, ni ukuvuga ngo umuntu wese urenganyije mugenzi we aba akwiye kuvuga uko byagenze. Noneho umuntu uguye mu buroko bugengwa n'abapolisi ba leta, uri mu biganza bya leta, ibyo ngibyo mu bukirisitu ngo gukeka, ubundi gukeka ni icyaha mu bukirisitu, ariko muri duruwa, abize duruwa bazamvuguruze, gukeka niyo ntangiriro y'ugushaka ukuri. None niba dukeka ko Kizito yishwe, mu butabera ntibashakishe babitwereke, ati ntibatwereke biriya badupfunyikiye byakozwe mu minota 15 bakarara babyanditse bakabitwereka. Oya, nibareke noneho abantu bigenga batubwira ati twakoze ubushakashatsi, dore uko bimeze. Aho none nashakaga kuvuga, ntihagire umuntu wako hari urwango. Oya, si urwango, nta rwango ruhari. Ahubwo ni ukuvuga ngo nitutafura imyenda yanduye, tuzakomeza twambarira amasogisi yanduye, twambarira inkweto ku masogisi yanduye,
tuzarwara ibimeme cyangwa se tuzarwara indwara zo mu mano cyangwa zo mu birenge, niko twabivuga. Donc dusukure ibintu by'imbere, tubisukure, tugire u Rwanda rufite isuku, u Rwanda rufite abanyarwanda babana mu kuri no mutagira urwikekwe no kutagira akantu ko gutekereza ko gushaka gukingira ikibaba umuntu wakoze nabi ngo kubera ko aricyo duhuriye. Oya, ikibi nikitwa ikibi, ikitwa icyiza cyitwa icyiza, amahoro yitwa amahoro, aho kugira ngo habe ikintu cyo kubeshyana. Naho ngaho naganishaga, nta bugome, nta kwihorera, oya, ukuri. Malgré la génocide, tu es resté courtois. Oh, tu es l'espoir de la génération, de la réconciliation. Yeah. Pour tous les pacificateurs de notre région, tu es mon modèle. Oh, Wende Salama. Je ne crois pas que la version d'état-mort soit une réalité. Oh, mais c'est que je sais que tu es martyr de la vérité. Ndabona iminota twari dufite kuri iyi gahunda ishize, ndagira ngo ngusabire imbere y'abadukurikiye bose mu ntangiriro z'ukwezi kwa munani, ubwo tuzaba twaravuye muri ziriya gahunda zose murimo, nubasha kugira umunsi ubona mu ntangiriro nko mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa munani, uzanyarukuze noneho tuganire. Uri inshuti ya Kizito, ariko noneho uzaze tunaganire nkubaza wowe, kuko muri iki gihe ugaragara nk'impirimbanyi, wabivuzeho y'ukuri, uri umupadiri. Ese ni ibintu byoroshye mu Rwanda rw'ubu kuba impirimbanyi ivuga ukuri, idakoresha ya mvugo, yirinda kuba yagaragaza yeruye ibintu byose uko byakabaye? Ni ibintu byoroshye ku muntu wihaye Imana muri Kiliziya Gatolika, uri umupadiri, hari abasenyeri, hari abashumba ba za diyoseze, hari karidinali, kuba ubitinyuka ukavuga ibyo benshi bahitamo kugumana mu mutima. Ndagira ngo rwose uzaze mu ntangiriro zo kwa munani tuzaganire, wongere utekereza abantu abari bo. Wumvise ko nakubwiye ko hari abibaza bati muri Argentine yagezeyo. Ibyo byose niba ubinyemereye rwose tuzareba umunsi tuzaze noneho tuganire, nakubaze niba atari no gutinyuka kuba waba impirimbanyi nk'uko abantu bakubona uri impirimbanyi muri iki gihe, ingaruka bishobora kugira, ni ukuvuga ibyo bita risike, uko ubasha kubyirengera no kubyihanganira n'igituma ubitinyuka. Icyo gihe wanyemerera tukazashaka akanya nawe ugafite rwose. Niba tugiye gusoza, ndagira nkubwire ngo ndabikwemereye. Ubwo niba tubonye akanya umfashe kugira ngo tuvuge isengesho ry'umuryango remezo wa Kizito Mihigo ryo sorezaho, kandi ndagushimira cyane rwose. Ndabikwemereye, nkubwe ntibyoroshye ariko birashoboka. Byoroshye birashoboka. Uzashaka kugira ngo amenye abo ngenderaho, ntabwo ari Kizito gusa. Yareba Musenyeri Gasaridarega, ni umusenyeri uzwi cyane. Yareba Musenyeri Angeleri, tuzahimbaza muri iyi minsi ko ari mu bantu bashyizwe mu bo Papa Francisco yashyize ubu ngubu mu bahire. Ubu ni umumaritiri, turamusaba. Ubu ngubu ni umuntu ukomeye cyane. Arebe Musenyeri Romero, arebe ko buriya Amerika y'Epfo naho ngaho yanadusize. Ahubwo na Papa Francisco baranyeka ko uwaba yaba yumva ko ibyo Papa Francisco hadusaba kwerekeza Kiliziya y'abapapa babiri, donc Kiliziya ya yindi ya ntiteranya. Umupadiri agomba kuvuga ibintu biri by'ivanjiri kandi akayivuga adashyiramo amazi. Naho ngaho unyibukije na Karidinali uherutse gutabaruka Monsengo wo muri Kongo Kinshasa. Ni kenshi yagiye atinyuka akabwira n'umukuru w'igihugu ati nyamuneka igihe cyarageze, seze rusimburwe n'abandi. Ni urugero rutoya ntanze. Ubwo rero wasoreza rwose kuri iryo sengesho, hanyuma ndagushimiye yuko wemeye ubwo butumire tuzagirana mu ntangiriro zo kwa munani. Rwose ndagushimiye yuko ugiye gusoreza kuri iryo sengesho. Murakoze cyane.
ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mana Data nyir'ubuntu budashira, wakunze isi cyane bigeraho uyicunguza umwana wawe, maze mu bantu utonesha bamwe ngo bakubere abahamya. Tugushimiye tugusingiriza impano wahaye u Rwanda n'Abanyarwanda muri Kizito Mihigo wavukiye ku butaka butagatifu bwa Kibeho mu mwaka Bikira Mariya nyina wa Jambo yigaragarije Abanyarwanda. Wamuhaye impano zitagira ingano, umutaka igikundiro n'uburanga, umutanagisha ijwi rivumera rikarembuza imitima, rimwe rikwiye umuhanzi n'umuhanuzi w'ibihe byose. Wabanye natwe dusangira byinshi kimwe n'amagorwa, ariko umutima we awurinda umugera w'urwango n'ubwikunde. Arenga amacakubiri, atsinda irondakoko akubera umuhamya ukwiye aho rukomeye. Yamamaje ko ikizakiza u Rwanda ari ukureshya kw'abana barwo, bakemera ko bose ari bamwe imbere yawe, ndetse ko n'abatabarutse bose bakwiye kwibukwa no gusabirwa. Tukava dutyo mu cyunamo kitubundikiye nk'igicucu cy'urupfu, tukemera ko uwazutse yakiriye abacu, kuko hakurya y'imva hari ubugingo. None rero Mana yacu, Mana idukunda, ikumva amaganya yacu, tugutakambiye twiziritse ku gishura cya nyina wa Jambo, ngo Roho Mutagatifu agaragare mu kirere cy'u Rwanda nk'inuma y'amahoro, tuvugirwe na Kizito Mihigo, hagaragare ibitangaza bihoza imitima y'abamukunda, bityo atugaragarize ko wamwakiriye iwawe mu bahire bawe. Natwe rero abana bawe b'abanyabyaha ariko twicujije, dupfukamye imbere yawe tugusaba ngo wuzuze ibyifuzo byacu, ugirira Kizito Mihigo wakunyuze, tugirirwe ubuntu mu byo tugusaba. Duhe u Rwanda rwiyunze kandi rwunzwe na Yezu Kristo. Duhe Abanyarwanda biyunze kandi bunze ubumwe kuko bagukunda, bityo bitume dushobora kukubera umusemburo w'amahoro n'ubwiyunge muri iyi si, tube benshi tugushimira, bityo na Kiliziya yawe ivugururwe. Nawe rero Kizito Mihigo mwana wacu, wabaye umuhamya w'ubumwe n'ubwiyunge mu bantu, tuvuganira ijabiro kwa Jambo aho wadutanze. Imihigo yawe tuyigire iyacu, tukwigireho ubutwari, dutsinde ubwoba, natwe twitabire guhamya Yezu aho rukomeye, kuko amaherezo yacu ari ukubana nawe. Ba umurinzi mwiza w'akarere k'ibiyaga bigari, utoza Afurika yacu kuririmba amahoro n'ubumwe, isi yose ivome i Rwanda icyo yari yarabuza mu bantu, bityo Imana yacu irusheho guhabwa ikuzo n'icyubahiro ubu n'iteka ryose, amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Mwakoze cyane. Amen, amen. Urakoze cyane Padiri Jean Bosco Nsengimana kuba udusoreje iki kiganiro n'isengesho. Wakoze kuba waje mu butumire muri iyi minsi, abantu bo mu matsinda anyuranye cyangwa no ku giti cyabo bazirikana yuko mu gihe cya vuba ku itariki 25 Nyakanga azaba ari umunsi
ngarukamwaka kuva muri 1981 ko Kizito Mihigo ari kuri iyo tariki yavutse. Wakoze rero ko wadusangije uko umuzi ndetse n'ibyo wabashije kumenya mu matsinda anyuranye ari gutegura ku munsi nk'uwo nguwo kugira ngo wo guhita gutya gusa. Tuzongera rero tuganire nawe. Wakoze kutwemerera, dushimire cyane n'abakurikiye kino kiganiro. Turabifuriza mwese gukomeza kugira ibihe byiza naho ubutaha.